emuventura yaburiye leta ya kongo ko niyirukana abavuga ikinyarwanda bazajyana n'ubutaka bwabo perezida w'umutwe wa emuventura biretira bisinywa yatangaje ko leta ya kongo repubulika ya demokarasi ya kongo niba idashaka ko avuga ikinyarwanda bitwa abaturage bayo ikwiriye kubivuga ku mugaragaro yabirukana bakajyana n'ubutaka bwabo kuko babayeho mbere y'uko icyo gihugu kibaho bisinywa yavuze ko emuventura yigiye byinshi mu mateka yatambutse ku buryo itazongera kwemera ibibonetse byose mu gihe ikibazo ifitanye na leta ya kongo kizaba kidakemutse yabitangaje mu kiganiro yahaye ikinyamakuru k'ivu puresi ajenti cyagarutse ku bibazo bitandukanye biri muri politiki ya kongo by'umwihariko ku ntambara emuventuro imazemo hafi imyaka ibiri n'ingabo za leta ya kongo faradesi mu bureserazuba bw'iki gihugu emuventuro y'ubuye intwaro ivuga ko ije kwibutsa leta ya congo gushyira mu bikorwa ibyo basinye mu mwaka wa 2biri1 birimo kurindira umutekano abavuga ikinyarwanda bari mu burasirazuba bw'igihugu kubazirikana mu nzego z'ubuzima bw'igihugu n'ibindi uko iminsi ishyira leta ya congo ikomeza gushinjwa kwihimurira ku bavuga ikinyarwanda umujinya wo gutsindwa na mventroa aho abaturage bamwe bicwa bazira kuba cyangwa gusa n'abatutsi cyangwa se kubera kuvuga ikinyarwanda bisimwa yavuze ko batazakomeza kurebera ubwo bugizi bwa nabi bushyigikiwe na leta ya kongo kugeza n'ubwo ifatanya n'imitwe nka fdr yagize ati iyo urebye ingabo zose guverinoma yarunze mu mujyi wa goma ukareba abacancuro baturutse mu burayi bw'uburasirazuba aba fdr birirwa batembera mu mujyi bitwaje intwaro hari urubyiruko rw'igisego za indege zitagira abapiloti zaraguzwe n'ibindi n'ibindi bigaragaza ko guverinoma ya kongo yiyemeje gukora intambara kandi amakuru dufite ni uko bashaka gukora intambara ubudahagarara Bisimwa yavuze ko n'abanyekongo ubwabo bamaze kubona ubushobozi buke bw'abayobozi babo ku buryo uko iminsi ishira emuventura igenda ibona abayishyigikiye benshi imbere mu gihugu yagize ati hari abantu bamwe batwingingira kuva mu byo guhora tugaragaza gusa ibitagenda tukaba umutwe ugamije impinduramatwara hari igihe kizagera tukabyigaho kugira ngo turebe uko twagarura amahoro mu gihugu cyacu bazatwirukanane n'ubutaka bwacu kuva emuventuro wayubuye imirwano mu mpera za bibiri na makumyabiri na rimwe leta ya kongo yatangiye gukwirakwiza imvugo z'urwango zatumye abavuga ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi bibasirwa hirya no hino muri kongo ibiganiro by'imvugo zitandukanye byatangiye gutambutswa mu itangazamakuru byumvikanisha ko abavuga ikinyarwanda atari abanyekongo b'umwimerere ko bakwiriye gusubira iwabo mu rwanda bisimwa yavuze ko ibyo kongo ivuga yibeshya kuko abavuga ikinyarwanda batuye ku butaka bariho mbere y'uko kongo ubwayo iba igihugu yagize ati isi nta na rimwe yigeze ihakana ko mu burasirazuba bwa kongo hari abaturage bavuga ikinyarwanda nk'ururimi rwabo nk'uko muri kongo tuvuga igifaransa ariko tutari abafaransa niko dushobora no kuvuga ikinyarwanda tutari abanyarwanda kuko ni ibintu bibiri bitandukanye yakomeje ati batuye ku butaka bwabo kongo yabayeho ibasanga ku butaka bwabo niba uyu munsi aribwo babambuye ubwenegihugu bwa kongo babareke bajyane n'ubutaka bwabo kongo yadusanze iwacu ni nayo mpamvu kongo igomba gukora byose hamwe natwe niba kongo idashaka gukomeza kwitwa kongo mu bice bituwemo n'abavuga ikinyarwanda kongo niyo igomba kugenda beretira bisimwa yavuze ko urwango leta ya kongo ikomeje kubiha rugamije kugirira nabi abavuga ikinyarwanda bikwiriye kuba intabaza ku muryango mpuzamahanga ko jenoside iri gutegurwa ati icyo dukanganye na cyo ubu ni ubutegetsi bubangamiye inyokomuntu ubutegetsi buri mu myiteguro y'indi jenoside izaba nini cyane kurusha iyo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane emuventuruwa yagize isomo bisimwa yavuze ko mu myaka hafi icumi ishize umutwe wa emuventuruwa ushinzwe bigiyemo amasomo menshi arimo n'uburyo bwo gukemura burundu ikibazo cyabo na leta ya congo uyu mutwe wemeye kurambika intwaro hasi muri bibiri na cumi na gatatu uhungira muri uganda n'u rwanda ariko ibyo wari wemerewe na leta ya congo ntibyashyirwa mu bikorwa ari nabyo byatumye uwo mutwe wubura imirwano ati hari amasomo twigiye ahahise kacu amakosa twakoze ubunararibonye twahigiye ari nabyo byatumye twivugurura nibyo dukora kuri ubu bitwigisha guhangana n'iterabwoba dushyirwaho n'ubutegetsi buriho ikwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside ikwirakwiza imvugo zo kurimbura ubwoko bumwe nkeka ko abaturage ba kongo ndetse n'umuryango mpuzamahanga utwumva neza kuri ubu kurusha mu gihe cyashize yakomeje agira ati uyu munsi dufite ubushobozi bwo gutanga ibisubizo byavamo umuti bitandukanye n'ibyatanzwe mu gihe cyashize uyu munsi ikituraje inshinga cyane ni uburyo bwo gukemura mu mizi icyatumye ibi bibazo bibaho no kwirinda ko igihugu cyakongera kwisanga mu ntambara ariko duhanganye n'umufatanyabikorwa utumva ibintu nk'uko tubyumva bisigwa yagaragaje ko basabye kenshi leta ya y'akonga gukemura ibibazo bafitanye biciye mu biganiro irabyanga uburyo ngo ikizaba cyose kizabazwa guverinoma ya congo kisekedi akeneye amatora nakeneye abatora mu bice bitandukanye bya congo hari imyiteguro y'amatora ya perezida ateganyijwe mu kwezi kwa 12 muri uyu mwaka ibikorwa byo kubarura abazatora n'ibindi birarimbanyije ariko mu bice byinshi byo mu burasirazuba bw'igihugu abaturage ntibabaruwe ibyo bisobanuye ko nta cyizere cy'uko amatora azakorwa by'umwihariko mu duce tugenzurwa na M23 cyangwa se uturimo ingabo z'umuryango wa afurika y'iburasirazuba bisimwa avuga ko ntakizere ko amatora azaba gusa ngo naramuka abaye bibaza ari nk'ikinamico yo guha kisekedi manda ya kabiri ati dutekereza ko kisekedi akeneye amatora ariko adakeneye abatora impamvu n'uko uburyo yateguyemo komisiyo y'amatora n'urukiko rurinda itegeko nshinga ni uburyo bugamije kuzamufasha gutsinda amatora we kandi ibyo kubigeraho ntabwo akeneye abatora niyo mpamvu atigeze yita ku baturage batuye mu duce tugenzura abaturage bimuwe n'intambara imaze igihe ibica bigacika mu burasirazuba bwa kongo by'umwihariko muri kivu y'amajyaruguru akaba barahungiye mu nkambi ya bushagara iherereye muri teritari ya nyiragongo baratabaza nyuma yo gusenyerwa n'imvura ivanze n'umuyaga yibasiye iyi nkambi bikabasiga iheru heru, heru. aba baturage bavuga ko amashitingi yabo yaboagurutse kubera umuyaga ndetse n'ibiti bimwe bikaba byaraguye ku mahema amwe n'amwe bikomeye iyi mvura yaguye ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa cenda muri aka gace kanyiagongo yatumye abaturage bongera gusaba leta ya kongo ko yakora ibishoboka byose kugira ngo amahoro agaruke mu bice baturutsemo kugira ngo bisubirire mu ngo zabo ndetse bakomeze ubuzima busanzwe n'abandi baturage bose imiryango mu yindi idafite aho ikinga imisaya yasabye kandi ubufasha bwihutirwa kugira ngo barebe ko ubuzima bwagaruka dore ko abana babo bashobora gutangira guhura n'ingaruka zo guhura n'imbeho nyinshi kubera kuba hanze umwe mu bayobozi b'iyi nkambi atabaza yagize ati ndasaba imiryango itegamiye kuri leta itabara imbabare na guverinoma yacu gukurikirana uko ibintu byifashe no gutabara abimuwe n'intambara bari mu nkambi ya bushagara kuko bamerewe nabi cyane uyu muyobozi akomeza asaba ko nibura baba bahawe ibiryamirwa amahema n'ibiribwa mu gihe amahoro ataragaruka mu bice baje baturukamo yaboneyeho kandi gusaba leta ya kongo gukora igishoboka byose kugira ngo amahoro agaruke vuba basubire mu byabo abaturage bari barashimutswe n'inyeshyamba za adf barenga 9 mu gace ka ndara mu ntara ya ituri mu burasirazuba bwa repubulika demokrasi ya congo barekuwe basubira mu miryango yabo ku bufatanye bw'ingabo za uganda n'iza fardes nk'uko tubikesha ikinyamakuru RFI cyatangaje ko abantu babashije kuva mu maboko y'inyeshyamba zo mu mutwe wa adf kubera ibitero bikomeye izi nyeshyamba zari zigabweho igihe zari zitewe n'ingabo zihuriye muri operatiyo shuja ihuza ingabo za uganda ndetse n'iza repubulika demokarasi ya congo bituma aba baturage bari barashimuswe bari kurwa iki kinyamakuru cyakomeje gitangaza ko aba bantu bari bamaze igihe kirenga amezi atandatu barafashwe bugwate na ziriya nyeshyamba za edf bakaba baraje gucika izi nyeshyamba nyuma yuko biriya bitero by'ingabo za adf na fardc byari byakomereye ziriya nyeshyamba ibi bitero bimaze igihe binavugwa ko bimaze gusenya ibirindiro byinshi by'inyeshyamba za adf mu bice bya ituri aba baturage bari barimo abagore abagabo ndetse n'abana na